ngiye kuri ambasade rero urumva hari utuntu wuzuza nyine nawe uba wicaye kuri resebusiyo nyine ndangije ni ndashaka gutaha i Kigali bati uri muntu ki uri gati ki urashaka gutaha i Kigali gute ndabasobanura ni njyewe rwose mbabwije ukuri naraturutse rwose ibi bintu birandambiye byo kubaho gutya uri ubuzima ndashaka gutaha amarangamutima nyine biranamfata kabisa numva ubuzima buranze bugacya nshaka ahandi bukagira gute hari n'uwo ugucumbikira wahagera agahita avuga ati nakubeshyaga hari umuntu uje kunsura urumva kurara wapi hita ugenda noneho ugahita ufata agakapu ukagenda ukicara nko kuri gare nyine ukararaumva donk ukibaza se ukicara nko ku ntebe yo kuri gare ukibaza noneho ukabona burije oya haba ari ku manywa ukabona burije nicaraho mpita njya mu ishati nyine nari nambaye n'ishati isanzwe itari n'imbeho kandi icyo gihe hari imbeho nyikunjamo amaboko kwandi umuntu akuramo amaboko nyine noneho nicaraho abantu bakajya bahita nta n'ubu kwitayeho nyine ngo akubaze bite wenda nta n'uwo wavuga ngo ndavuga se njye kuri polisi kuko nabonaga polisi ya station polisi station hakurya hasi njya muri polisi barambaza ko ari murori nabonye nka kuriya kubona ba bakobwa bambaye uko bavutse nko mu birahure ukababona bwa mbere uhita ubona ari nka ni ikuzimu ariko hakaba na paradizo donk birakuvanga mu mutwe byakuvanga na bwa buzima noneho no gutekereza mu Rwanda bwa buzima wavuga uti se nta byangombwa ngira ubonye ibintu aho ngaho biteye ubwoba nshimira icyo gihe kuri ambasade banyakiriye neza njyana na pasiporo kuko uwo mwasista nyine ukora muri iyo ruturu volontaire muri iyo gishe nyine y'i Buruseli yambwiye ati Christian tuguhaye ibyumweru bibiri ugende ubitekerezeho abwira ni njyewe ndashaka gutaha gutekereza naratekereje bihagije kuba hano nta hantu wihishahisha uba ucumbika utabu n'icumbi ukaryama mu muhanda ukicara mu gatente nari naraguze akantu k'agatanda nyine bafungura nyine tumwe tw'abantuze tw'abakerarugendo ku buryo mvuga nti igihe nikigera ndabura aho ndara nkagendana nyine nkagendana agatanda gakunzwe nkajya ngafasha aho ngaho nyine aho ncumbitse nyine uwo kayaga niwe nyine nageze aho ndavuga ni oke nzagucumbigira igihe kirekire oke nta kibazo ngashyira aho ngaho tubana n'amaguru nyine acumbikira ariko we yakoraga mu Bashinwa nyine yabivuzeho nyine hagira hanamane n'ijobu nyine njya koza amasahani nyine amasahani nka 400 nabwo naravuze koza amasahani 400 ku munsi akazi yarakampaye nyine ndamushimira cyane kubera ko icyo gihe iminsi yariyongereye mbonye udufaranga uraho nyine muri resitora bob marire travaye donk urakora ukagira umugongo ugacika nyine wakwicara ahaguruka baguhe imbaga ngahe ko numva ari ubucakara none bampaye yari senkane yes rengo suze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza aho uratandukanye ku isi mu bihugu murimo mu duce dutandukanye murimo hano mu Rwanda mu ntare nyine n'umujyi wa Kigali ikaze ku Isimbi TV ku muntu ufunguye iyi video cya mbere ndamusabira umugisha icya kabiri ku muntu utari mu bihe byiza ku muntu wumva atari muri mudu ku muntu wumva afite ibyamugoye cyangwa ibyamubangamiye cyangwa se ibitsikamiye ubuzima bwe ndamubwira ngo yihangane akomere yumve ko mu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi bimeze neza ejo mu buryo butunguranye bigahinduka cyangwa se uyu munsi wari muzima ejo bugacya warwaye cyangwa se uyu munsi wari umukire cyangwa ufite ubushobozi ufite ukuntu ubayeho ejo bikagenda kubera Imana iyo yiyambaje ugasenga bigenda neza uko byagenda kose ndi kuri Hotel Galaxy no ngiye gukorera ikiganiro nakiriye uyu mupapa mubona kuri kamera meze neza Christian turaho turashima Imana biragenda gahoro gahoro ya no muri famiye muraho baraho ababyeyi inshuti baraho nta kibazo yego yitwa Christian niryo zina rye rimwe ry'idini niko nabivuga ariko afite andi mazina ye
banza ubibwire bamenye uri we cyari uri comfortable umve yuko nta kibazo donc cyari uri comfortable umve ko nta kibazo hanyuma bibwire babanze bakumenye bamenye umuntu wagiye kuganira nawe kubera ko kuri kamera haca abantu benshi kandi iyo umuntu haciye abona ba vandimwe abona umuryango abona inshuti abona abafatanya bikorwa abona abantu bashobora kuba bamufasha mu buzima busanzwe buzima warurimo bugahinduka cyangwa se nawe ukaba wahindurira abantu ubuzima abantu ni magirirane niko biba bigomba kugenda bibwire uwuri we ndahaza nyuma murakoze nitwa Ngirishuti Jean Marie Christian navukiye Kimisagara Nyarugenge abandi umucuranzi mvuza mvuza ingoma nahoze muri groupe yitwa Kesho Band hano Kigali igihe kitari cyagera turakorana dukora igihe kinini kabisa noneho haje kugera igihe biba ngombwa ko dutsinda amarushanwa yari yabaye twari gufatanya n'uriya muhanzi w'umunyarwanda muzi cyane zwe ku izina rya Maguru Maguru rero nibwo yaje aratworganiza ati habonetse amarushanwa icyo gihe twari tutari twabyumva neza amarushanwa gati ki se bimeze bite nuko nyuma tuza gusobanukirwa ko ari Je de la Francophonie ngo izabera ngo inise hari 2013 nibwo marushanwa yabaye ariko babitubwiye avant umwaka wose mbere muritegura turitegura twarepeteraga muri kuri Stade Amahoro badukorera ibishoboka byose nuko kea nyine ishoboka yose barayidukorera batuzanira n'abaturuka muri birabirwa hari umuntu wazaga kudukosora nyine iby'amajwi ibya instrument by'iki nuko rero igihe cyarageze biba ngombwa ko tugenda nyine kurira indege bisanzwe byakurikiyeho n'urugendo rurerure urugendo rurerure yitwa ngo reka tube ducumbikiye aho ngaho gatoya Christian utayinjira mu nkuru yawe yitwa Jean Marie Christian pega amazina y'ikinyarwanda ni Ngirinshuti kufite amakristo menshi niko data yanyise nyine nasanze ari uko bimeze Jean Marie Christian ariko mu rugo twese ni uko twitwa buri muntu abanza Jean Marie Jeanne Marie abakobwa Jeanne Marie ya aha ubwo umubyeyi bafite impamvu ya isema ayo mazina nta gacyo turi bwibandeho Christian rero ni umwe mu bantu mu banyarwanda bagiye icyo gihe bagarara igihugu muri 2013 iyo nkuru wenda abaye kurikirana itangazamakuru icyo gihe murabyibuka njye nari ndirimo Bamani Martin yo Kesho Band yari band ikomeye cyane hano muri Kigali nkuko twumva symphony uyu munsi yari band ikomeye kandi yarimo abacuranzi n'abaririmbyi b'abahanga cyane icyo gihe banakoze akazi gakomeye cyane mu rushanwa bagiyemo mu Bufaransa banatwara icyo gihe hari igihembo babahaye umudari wa gatatu urumva yuko kubyegera kose bari bakomeye ariko icyo ngicyo ntago icyo turi bwibandeho uko byamugendekeye Christian ari mu bafashe umwanzuro wo kuguma i Burayi yageze i Burayi hari abafashe umwanzuro icyo gihe baguma i Burayi mu banyarwanda bari bagiyeyo ngira ngo batandatu niba atari barindwi bafata umwanzuro wo kugumayo ariko ubuzima bwakurikiyeho bwabaye burebure kuri Christian twabonye Maguru watubwira ibye ubuzima yabayemo yanyuzemo i Burayi nk'umucuranzi ariko wagiyeyo noneho wafite urugo mu buryo bufatika yagiye afite ibyangombwa yagiye mu buryo buzwi abayo afite umugore w'umwenegihugu aho ngaho mu Burayi mu gihugu kimwe aho ngaho we birumvikana uburyo yabayeyo nubwo nawe yagize isitwari mbi mu buzima bwa hariya mu Burayi ariko noneho Christian we ibyamubayeho ni indi nkuru ni ibintu bikomeye cyane yabaye mu buzima bwo ku muhanda mu Burayi yashatse uburyo agaruka mu Rwanda birananirana yinjiye mu madini atandukanye kugira ngo ashakishe uburyo agaruka mu Rwanda birananirana byari inzira ndende kugeza uyu munsi ubuzima bwe bwabaye ntabwo buri mu cyerekezo yashakaga kubera yuko icyo gihe yafashe umwanzuro utari mwiza niko nabivuga nshingiye kubyo yavuze agiye kubasangiza isitwari agiye kubasangiza amateka ye ahahise he ko byamugendekeye hanyuma muze kumva ahantu bigana tega amatwi Christian rwa rubyiruko rwo shaka kujya i Burayi mu by'ukuri ntabwo Burayi ari habi ahubwo iyo ugiye ufite intego ufite gahunda ufite n'ibyo ugiyemo ubuzima ni bwiza hariya ahantu kuko ni ibihugu biteye imbere kurusha u Rwanda ni ibihugu bifite edukasiyo iri hejuru kurusha u Rwanda ariko iyo ugiye yuhubutse cyangwa bagushutse ugasigarayo
hari igihe bishobora kugendera nka Christian ntabwo ari cyo nakwifuriza ariko bisaba ko tubanza gutekereza neza ku myanzuro tujye gufata ku buzima bwacu niyo mpamvu nifuza ko iyi nkuru ya Christian yakwigisha urubyiruko by'umwihariko n'urwo tutekerezaho ko mu Burayi kujya yuko agumayo hari paradiso ariko hari igihe biba bibi Christian byamugendekeye nabi byagenze gute Christian usangize inkuru y'abanyarwanda ukuntu byagenze rero icyo gihe tumaze gucuranga tumaze gutwara umudari twahagurutse mu kwe kwezi twahagurutse mu kwa 9 hani Kigali mu kwa 9 urumva ni visa baha umuntu ikamara niba ari ukwezi niba ari amezi atatu ariko icyo gihe urumva ibitararangira ukiri buri celebra ugira gute turagenda dutwara umudari rero haje umuntu ntabwo namumenye cyane yari inshuti y'abahanzi bisanzwe mu Rwanda araza abaratu ati ndashaka kubajyana Burayi mukabona ibyangombwa haba y'ubuzima butandukanye nubwo mwari musanzwemo baracuranga cyane donc nta na gahunda yo gusigara nge nari mfite ariko icyo gihe mwari mu kihe gihugu uwo muntu aza uwo muntu n'umutubwiye byagenze gute wavuye Kigali ufite iyo gahunda doka kantu kukandi kugira ngo tubaze kugenda dusimbagure ntabwo nari mfite gahunda yo kuzasigara ariko kubera ukuntu bagenzi banjye nyine barambwiye ngo Christian ukuntu wabagaho bitandukanye n'ukuntu uzabaho donc banyereka ko tuziga no mu mashuri nyine za conservatoire academie ya musique donc urumva umuntu w'imyaka nk'iyo nari mfite icyo gihe yahise yumva ari nka paradiza abonye atatekereza uburyo yastaraguringaga mu muziki mu Rwanda donc habaho ikintu gisa nk'igitwikiriye ubwonko bwanjye sinatinyaka ngaya Christian icyo gihe nari mfite 23 gutyo 23 nine ufesinge kamera kugira ngo abantu babashe kukureba 23 nine icyo gihe nabaye nk'utwikiriwe n'igishuka ntazi donc mitambona ubuzima bwanjye bubaye bwiza ako kanya niyo nabirebye niyo ubirebye gutya fizikuma ubona ko hari icyo nyine yego hari icyo baturusha ariko burya uko ugenda umara igihe ni ko usanga waribeshyaga nuko ku buryo no kureba inyuma tuva muri hoteli ntabwo ngiye nigeze ndeba inyuma nahise mvuga ni okay twinjire mu modoka tugende na nta kundi nyine ubwo ndavuga mwavaga he mujya he twavaga inise mu majyepfo hari kuri mediterane twakoze urugendo rw'amasaha 12 tugera i Bruxelles twageze i Bruxelles ari nka saa 9 za mu gitondo ubwo ruvuga mwagomba gufata indege sikigiye mugaruka mu Rwanda hari ikintu utari kudusobanurira mwari inise twari inise twari burare bugacya tugenda bugacya mutaha bugacya tutaha ako kubera ko twaserebuye insinzi kare nyine ubwo bajya kwinywera byeri abajya kugira gute bajya ku mazi donc ntabwo ibyo twabitekerejeho twebwe twahise tujya muri iyo modoka ubwo ibyasigaye ntabwo nabimenye ntabwo ni umunsi wo gutaha wari nk'ejo umunsi wo gutaha wari nk'ejo umunsi mu gitondo umuntu araza ati ndabajyanye tugiye gushaka uburyo tugomba ni mugoroba tugitsinda twari butaye nk'ejo ariko ntabwo twiyeze turara yahise biba ngombwa ko tugenda nyine nta ureba inyuma na kuko ufite nyine urumva ufite akantu kakoba k'ubwoba nyine uvuga uti se ahantu ngiye donc bigenda bibangikanye nyine uvuga uti ese nibigenda gutya ariko ndavuga nti n'ubundi nta kundi ndi kubona hano ari paradizo uko biri kose bizagenda neza niko niyumvaga mfite espoir nyine ko bizagenda neza turagenda tumara amasaha 12 urumva mu nzira hari ukuntu mugenda za filime za long turn nyine ukuntu ugenda icyo gihe dukuramo na GPS tukajya duca inzira za giturage nyine kugira ngo bataza ku polisi mu muhanda muri highway nyine duca inzira za giturage donc tugera i Bruxelles tuyobagurika fata amazi tugenda tuyobagurika tari kabisa ku buryo
iyo turamuka duciye nk'inzira nyine nziza twari kugira ibusiri nko mu masaha nk'atatu cyangwa ne aho mwacaga inzira zo inzira za giturage tukagira ahantu tukavamo tugasanga ngo umuhanda ngo urarangiye wende pfa ari mu manga tukagaruka donc tugenda gutyo nyine muri ubwo buzima ariko urumva hari umugabo umwe nyine witwa Gerard we yaradusengera ati nk'ibyo tugomba kwiragiza Imana yego nibyo ku Imana yihanganira byose twageze amahuri Buruseli tugera nka saa cyenda tunaniwe saa cyenda za nijo ubwo ni mu gitondo saa cyenda za nijo ya hari mu gitondo zo mu rukerero izo mu rukerero noneho urumva kunanirwa hari ukuntu naryama nyine amahangova fatigue nyine ubwo uwo munsi byari nk'inzozi kuri gihe nabonaga ibyo kunanirwa ntabwo nabyitayeho donc numvaga nti ngeze none Buruseli hano ubu ngubu ngiye gupanga gahunda zanjye ku buryo nzakora uko bishoboka nge muri ya mashuri nyine bavugaga nzitwara neza nzagira ariko kubera ko ubona bigendana n'imyaka kubera ko ubona iyo usohotse hanze kubera ko twamaze amezi ya visa yararangiye icyo gihe wabatwaye se mwaraye hehe yabajyanye hehe urabisimbutse uwadutwaye ntabwo nshaka kumutinda gusa uwadutwaye twaraye mu kageto ke mwaraye mu kageto aho yabaga niwo turasasamatura hasi turaryama ubwo bucya mu gitondo buri muntu yipangira gahunda ze nyine ariko twicaye aho tugakomeza nyine turi muri ako kageto ibyuko nyine nari kubaho muri icyo gihe ntabwo nabitekerezaga numvaga ko uwo muntu byari byose wenda we yabipanze afite ukuntu azajya adufasha tuha ibyo kurya tukoga nta kibazo ariko nyine iyo uri w'abandi aho ngaho ngiye kuko nakuze ndi umuntu uri usa nk'uwiyemeramo ukuntu kuraraguza hanze ntabwo nabikundaga ariko nyine byabaye ngombwa ko mfata iyo ntuze nyine njya muri uwo mujyo ndabyihanganira kwandiraho ngaho niko bavuga nta mwene wacu ntaki donc mbaho ngaho nkajya nihangana ibyo kurya kwandi koza ibyombo tugenda dusimburana ugasanga donc nta kuburana kuri aho none igihe cyarageze dutangira amarepetisiyo nyine nk'uko byari bisanzwe nk'uko mu buzima busanzwe twari tutari deklara nyine hari ibyo twamenye ngo bidekarara ngo nk'impunzi ibyo nabyo byambere ikindi kintu ni nk'icyigisho ntabwo nari mbizi ubwo yari hashize igihe kingana iki mutangiye gutekereza ibyo kwidekarara ya viza yari yarangiye viza irangira niba ari amezi atatu bari baduhaye viza irangiye nibwo rero twatangiye we yari abizi ko viza izarangira we yari abizi ariko ntiyabitubwira kuko akenshi iyo ubwiye abantu bakigira hariya ngo uzidekarara uzajya muri iyi uzashaka umwavoka bagira ubwoba bashaka kugaruka ariko bikanga twe rero yirinze kubitubwira abitubwira nyuma abona ko bizarangiye nta yandi mahitamo kuko nta buri gutinya nyine niyo ugeze hanze ukumva polisi amajwi yazo za modoka uratinya noneho mu mezi atatu se nibura mwajyaga hanze mwaragendaga mugakurikirana iby'u Rwanda mugasoma amakuru ugenda hanze ariko ukaba wambaye ya jampa ya ngofero cyangwa nk'akantu k'akamasike kagira hano kugira ngo nyine wenda batakubona bakaba bakwicira gahunda bakaba bavuga ngo aba bantu tubabonye gutya mu Buruseli kandi barinise ugasanga wenda bibira kwiciye kuko bari badusobanuye ngo nibaramuka bakubonye bareta bakujyana i Kigali ku ngufu kandi bakujyana i Kigali ku ngufu hehe no kuzasubira mu Burayi ubwo urabuhuye n'ibibazo cyabara gufunga donc bagerageza hari abanyarwanda benshi twagenda duhura nabo ariko ugasanga uvuze muravugana muri aneka nyine muri mutegerana noneho ubwo n'amarepetizo twarayatangiye nabwo tukaye tubigenza gutyo twihisha
gutyo muri ubwo buzima nibwo byageze igihe none ngo kwidekarara ngiye barambwira ngo ngo wari wakora ikizami donc ikizami exit aho ninde muntu wakoze exit muri mwe ndavuga ni ngiyewe ngiye naje hano nubundi narakoze exit nara muri electricité arambwira ngo rero ugiye gukora exit ya kabiri ngo ariko yo exit ya kabiri yo ni kujyana muri gereza donc nutsindwa ni muri gereza ngira ubwoba ndavuga ni ah nuko bimeze gusa nyine hari ukuntu umuntu agira ubwoba ntabugaragaze ariko iyi exit yatubwiraga ni nko kwiga histoire hari ibintu biba hari ya ngo kwiga histoire abenshi barabizi ngo ukagura nkanje naguze histoire nyine zigiye zitandukanye umwe executive mu Rwanda ugahimba amazina ugashyiramo donc ibintu bipfuye biraho nyine bitabaho ya nuko ubwo bigasaba ko wiga nk'ama page nk'icumi ukagihuru yasubiramo wiganiriza nyine donc gari ubwambira ibyo bintu bibayemo wiga amateka y'uburayiza cyangwa bigwa ibyo bintu byo oya niga ibyo bintu nzidekararamo ibintu byizize uzidekararamo ibyo by'ama histoire nzidekararamo kuburyo izina bavuze ngo yarakarisubiramo ukomeza amatariki nyine ukagenda ubivuga neza ubwo ya vizari yarangiye nta rupapuro namwe mufite nta rupapuro ariko gusa passport uyo nari nyifite uko byandi bavuga ngo passport ngo uyijugunye wenda sinzi ushaka kuyijugunya ariko nge kuyijugunya navase ibi bintu nibyanga nzasubira cyane narayijugunye oya avuga noya abwo nayijugunye kuko kuyijugunya ni nko kujugunya urugo igihugu cyawe ngero ndayireba ahantu uyishyira ariko ukabuhateraho umutima nyine nuko twiga ama histoire tugira gute nyine umunsi wo kwidekarara urumva ubwobura kwica nyine ndagenda hari ahantu bita mu kizu nyine hari i Buruseli mu kizu mu kizu ubu barahimuye nabonye nasize barimutse kuko abantu baraza ese ni hehe gutya ngo umukizu ntabwo tuhazi nyine kubera ko ibyo ni byafashe indi myaka kugira ngo tube twabivamo nuko ubwo twidekaraye iyo widekaraye bwa mbere nyine ukora akantu kameze nka introduction ubundi bagahita baguha centre nyine bakorientamo ukabo ni nk'ari wo mu rugo iwanyu centre y'impunzi nyine biragoye kuba wamaze imyaka 20 na utari waba muri kando refugie ariko ukisanga wagiye nanone muri kando refugie ugasanga uri kuzira ubusa cyangwa njyewe nyine nabaye shoke no kuba nongeye kuba ibyo bintu ngo by'impunzi bintu nk'ibyo nuko noneho uva muri ya ghetto ubugiye muri kando refugie ya ghetto nyine y'i Buruseli y'amezi atatu arangiye njya muri kando refugie nayibayemo igihe n'abassistant sociale tugeraho tubona inshuti donc nitwara neza twibereye aho ngeraho mba umuturage waho nyine ahantu bita Anvers Antwerp niho bwa mbere nabaye noneho ndamenyera nyine ku buryo n'abandi bo twajyanye bo bagiye babaha icyo bita za maison sociale ni amamezo witekera bakaguha amafaranga ukajya ubasha kwitunga kwigurira imyambaro ariko iyo kando refugie yo nge nakomeje kubamo yo ni handi bakugenera nyine utonda umurongo n'agasahane ujya kurya nyine muri refectoire muri bakavuga ngo imikino irageze musohoke donc ni nko muri interna nyine ntabwo uba wigenga nyine uretse mubaho ubuzima nyine bupanze ubuzima bupanze gusa mwasohokaga muri iyo nkambi nama baduhaga amajoro atatu kuba turi hanze ariko kuko nge narategeze ndaba ndi hanze hehe n'ubundi subire se muri ka kageto ka wa mujama oya nkavuga ni ahangaha niho ngomba gukwamira kwigumira muri kampu nkigumira muri kampu wenda ni nitwara neza nshobora wenda kubona rya shuri rya muzike rya conservatoire kuko n'icyo gihe nakomezaga ni nkura ama reference nyine njya kubaza ni se amashuri hano bigenda bite se gutya iyo ubonye ibyangombwa bigenda bite
nabazungu hariya urumva ba bacumwira buri intege iyo batubona nyine tugenda baguca intege bakajya bavuga ngo barababeshya mu bireba kuri televiziyo kuko nyine nasanze ari byo nubundi kuko byashuri nararibajije nyine barambwa ngo ngo Minerval wayikura he nyine tsanga bitaba hari ibintu by'ibihuha nyine biraho nyine badushuka nyine kugira ngo ugume twimahoro nize tugumeyo cyangwa twumve ko ubuzima buzagenda neza rero umwaka warashize wa kabiri urashira ubo muri camp muri yo camp nyine aba afugane aba syrien aba irakien donc bose nari mfite utudredi dutoya tutari twakura ako nyine barambonaga bo marire bakajya bambwa ati eh rasta nange ni peace and love ibintu nkibyo rero bo marire nyine ngira nkumva nka feelinga bo marire urumva gufinga bo marire rero hari giye cyageze mba nkugize akantu ka depression kuko basa nkaho bari baranyibagiwe ibyo bintu byinuze byo kwidekarara ni nkaho bashyira muri tiroir bagafu urufunguzo bakaruzugura nuko ntuze dosiye yawe bagasa nkaho dosiye yawe ndavugana ibya bintu subundi barambeye noneho hari ukuntu uryama nyine ukabura uko usinzira watangira nyine ushaka ushushanya ubuzima ukabona ntaho ukabona ntabwo ntangira kujya mvuga nti hajya nsohoka hanze ni nta muntu ufite akantu k'itabi nta muntu ufite iki inzoga se kuko aho ngaho kuzana ibintu by'inzoga birabujijwe ariko nyine ni nk'uko waburi wawa nyine hariya murabizi nuko rero urumva tifime cyangwa ukabona umwafugana ati smoke ya ugahita utangira ukabyitoza kuko ubona saa cyenda z'ijoro burinda buke abantu bakicaye aho badasinzira bari kurwana basakuzaho ntaho bava ntaho ntaho bajya nyine ubashoke n'ibyo bintu uri kureba nibwo bwa mbere ngiye nari mbibonye umwana wa Kimisagara umwana wa Kimisagara wisanze muri ibyo bintu nuko ngiye rero ariko ibyo bintu nyine hari igihe bifasha buriya ariko bigufasha muri iryo joro wenda ubona usinzira itoya gatotsi ariko ugacya ukongera bikagaruka nyine urumva baragira baranyibagirwa sinzi rero ukuntu nagiye kumva numva ngo baranshaka hari ibaruwa yaje nyine uyu ukuntu nabonye nanjye ngo maison sociale ariko mbere y'uko iza hari haje ibaruwa impakanira ihakana ibyangombwa donc imvuga ngo tapare ici donc ntabwo watsinze ntabwo dosiye yawe ntiyanyuzemo none icyo gihe rero bahita baguha iminsi itandatu none iyo baguha iminsi itandatu muri iyo nkambi nabagamo imyaka igera muri ibiri iburuseli si mazi donc na amverise nabwo ngo nzi muri utwo dukaritse gusa nibwo uhita none uhita utekereza ubundi buzima none nzabaho gute kuba mpaye iminsi itandatu iminsi itandatu yo kuba kuri ubwo butaka ugasubira iwanyu none ndavuga ni hagati hose Christian wari tugace mu ijambo famiye wavuganaga nayo yari z'amakuru yawe yari z'ubuzima urimo yari z'iburi kimwe cyangwa wari z'amakuru yo mu Rwanda kuko ni inkuru zarandikwaga ko baratorotse ba Christian bande izo nkuru zirahari zose icyo gihe ntabwo byari byemewe no gufungura za ntuzi za website za nanga za nabaga kuri Facebook Facebook ntabwo byari byemewe ushobora kujyaho ugafungura nyine kabiriho ariko ntiwandikire umuntu niko twabigenzaga ukajya ureba gutya gusa de notification ureba ariko ntiwandike kuko batubwira ngo niwandika barahita bakurukariza nyine barabimenya gusa nabyo nasanze nyine ntacyo umuntu abimenya nyuma nyine namenye ko ntacyo biba bimaze nyuma ariko icyo gihe uba ufite ubwoba bw'uko ngo nibandukariza barahita bansanga hano muri santire nyine ndi kubamo ntacyo umuntu aba yarahemukiye igihugu niyo mpamvu wenda mumbona hano noneho hagati aho bari baguhaye iminsi itandatu niyo twari tugiye bari bampaye iminsi itandatu iminsi itandatu rero bayimpaye nibwo nahise ntangira kugira panike noneho n'umwavuka nawe twahura nkajya mbura icyo mubwira kuko arakubaza ngo tubigenze dute ibaze
abari umwavuka w'umunyamategeko akakubaza ngo tubigenze dute ngo tonavi urabona bizagenda bite kandi nawe utabizi nanjye ntabyo mba nzi akambaza ngo bizagenda bite nta mategeko mba nzi ninde umwishyura ngo uwo mwavuka ehari abavuka uhitamo hari igihe uba ufite amafaranga cyangwa utayafite hari abavuka bita ba prodeo nabo ubuntu nyine bishyurwa na leta nyine hanjye nyine naravuze ni nge nta mafaranga mfite nta kandi kuko na nayo nari mfite bara baguhubu bamubuntu ariko ikibazo w'ubuntu ntabwo gukorera neza w'umuntu nyine aravuga ati kuko nubundi niko ninako byanarangiye byara twarakomeje urumva i Buruseli genda muri bisi hari n'indwara umuntu akura mu kugenda bisi nakoze urugendo menya naragiraga nkavuga ni ninge wa mbere ninge muntu wa mbere ku isi ugenda muri bisi ahantu harehare ibirometero kuva nk'icyangugu ukajya Kigali nkungira nkava Kigali nkajya icyangugu muri bisi nicaye rimwe ukagenda uhagaze kumva umugongo warushye kuko amafaranga ya train nari kubanya afite na ntayo ntabwo nari kubishobora bagwaye iminsi 6 ukabavuye mu Bubiligi cyangwa se ukagumayo icyo gihe bahita baguha hasi hari ukuntu handitse ngo kujurira nibwo nari ngiye mu bintu bya justice ngo kujurira rero baguha 30 juru nyine yo kujurira noneho ubwo wa mwavuka dutangira binyuje muri uwo mwasistante nyine baguha ufite muri iyo kandi refugee aba arimo umwasistante noneho akakubaza ati nta mwavuka ndamufite oke mugende mukore mwongere mwidekarare mujurire tujya kujurira noneho tugiye kujurira tujuriye haza ba bantu bo ku kizu nawe mwavuka n'abandi baho hantu wo kuri ameze nka aho bajuririra haba hari urukiko rwaho nabo ku kizu abo kizu naho mwabaga oya muri handi muri sejera ni ibintu by'aba apatride n'abatagira ibihugu noneho abo baba bafite umwavuka wabo noneho bagaterana amagambo noneho kubera ko twebwe nabaga mfite usemura ariko urumva igifaransa nyine naracyumvaga ariko ari gike noneho bagaterana amagambo baterana amagambo njye nkumva nshatse nko gusekamo ariko nkumva ninseka barahita babona ko ndi mu bintu biri komedi nyine ariko nkavuga si ibi bintu najemo ni ibiki ntareba ukuntu bari guterana amagambo nkumva ubwo burangije ibi bintu wa mugani ni umuntu arangirira muri gereza kandi bakatubwira ngo gereza za hano zo ni hatari y'uwo mugabo nyine murabyumva noneho barangije banzura ko ngo bizongera dosiye zacu zigasubira muri kongera kwigwaho ngo ntabwo byumvikana ukuntu bano ni abamizisiyeni rejene mizisiyeni mwakongera mukajya kubyigaho mukabaha ibyangombwa nta kibazo abo ku kizuba ati oya ntabwo bibaho ibi bintu nibyo bahimbye nyine iyo bavuze ko ari byo bahimbye nawe muri wowe uhita wibuka ko wa mugana ari byo waguze ari byo wahimbye nyine nawe icyo gihe nturi confident ntabwo uri confident nyine jurira rero urumva ya minsi 6 ihita ikurwaho aho ngaho mpita ngira ngo utya ni ubwo umutima ukaba mbaye soulage nyine noneho ububonye ni iki n'igihembo cy'uko uri busubire muri camp de refugie nyine nsubiyeyo rero nzongera nabwo komeza bwa buzima nibwo nahise ndemanda ya ntuze ya maison sociale kuko nayo barayidemanda nyisabye bavuga ati oke Christian rero dushobora guhita tukujyana muri maison sociale nawe ukabasha kuba waziga mu dufaranga kuko baguha amayero 60 niyo baduhaga ku cyumweru ariko icyo gihe aho ngaho baduhaga amayero 7 mu gihe kingana iki donc c'était 50 niyo baduhaga mu cyumweru ariko aho ngaho muri maison sociale ubaguha 60 amayero 7 mu cyumweru iyero rimwe ku munsi nuko noneho birangiye rero nibwo nahise njya muri maison sociale rero mbasha noneho kwitunga nkajira udufaranga twanjye rimwe nkakora nk'agasanduku nyine nkajya nshyiramo
amayeri 15 nyine nizigamira wenda havugaga nti bishobora gukubita rimwe na rimwe wenda akaba nisanze nanone hanze nyine nuko ibyo rero byarakomeje nabwo ntegereje ya dosiye twajuririye iminsi 30 iminsi 30 irarangira barabyemera bati okay uzaza kuburana no ku munsi wo kuburana nabwo turagenda turaburana tuburanye urumva icyo gisubiramo bya indi wari waranditse nubundi wari waraguze ibyo usubiramo iyo utakibyibuka urongera ugafata ya madosiye nyine nuko dukomeza gutyo ubwo njyewe ntabwo abandi nari nkibareba abandi bitwagendanye ngo abo batandatu kuko hariya umuntu ya ubaga wifasha nyine umwahita agenda ukwe n'undi agacuka rero uretse ko twahuriraga nyine mu gucuranga twa telefone zari ziriho tugahamagarana gusa ngiye by'imiziki nyine nagezeyo numva ntangiye gucika numva birahindutse ngira ndavuga si ibintu najemo ni ibiki donc lamentation nyine amaganya menshi nuko iyo mezo siari rero wiraragamo wenyine oya twari turi bane bane kuko ni inzu ibiteretse ku butaka irimo ibyumba bine nubwogero byose nayibanagamo n'umunya Eritrea n'umunya Afghanistan n'uwo muri hariya muri bya bihugu bya Birmani donc duko kubana nabo bantu nyine biragoye kora ama communication ugira gutya nyine my friend ibintu nk'ibyo bo mumarire ibintu nk'ibyo ya gabishije ariko nyine kwibuka ko umuse nk'umunya Afghanistan nta cyongereza avuga eh nta ni gifaransa na none nawe ugashiduka uri gutanga amarenga kandi wenda waruza kugira icyo muhurira eh waruza kongeza gake ya urumva turakomeza muri ubwo buzima bw'iyo muri iyo mezo sociale nyuma ngiraho nabwo banyandikira ibaruwa bambwira ngo nanone wapi ntabwo ugomba tugwaye iminsi itandatu yo guhita uva kuri ubu butaka bw'Ububiligi nibwo rero icyo gihe navuze nti ibi bintu wa mugani ni ukuva ku butaka nibwo nahise ntangira gushaka ahantu na ntabwo nari nzi ibintu ko habaho ibyo ngo maison de retour donc retour nyine volontaire ntabwo nari nzi ko bibaho akeneye kuba yakwisubiza iwabo kwisubiza iwanyu icyo gihe hari 2016 urumva ni 2013 noneho 2016 nibwo myaka 3 uzerera nibwo iyo ntuze yaje ivuga ngo ushubura inza mu mutwe ushobora guhita witahira j'essayé narabigerageje bitambaza umwasista wazaga kudusura muri iyo nzu baba bagusura nyine bakubaza bati bite mu mutwe biragenda televiziyo iri hariya makuru byose nyine wire noneho haje uwo muntu ndamubaza se nta hantu umuntu yakwiyandikisha ashaka nko gutaha ambwiye ati ntacyo mbiziho ariko wajya kuri ambasade avuze ambasade numva ubwo waburanyishe ambasade y'u Rwanda ukuntu twatorotse numva ubwo waburanyishe ndavuga ni oya ntabwo bishoboka ako nkavuga ni sinzakomeza muri ubu buzima wajyayo kuri ambasade nyine nkagenda bikaba ko byakabaye ku ntakuza ibintu bigize cyane uretse gutoroka igihugu ndavuga nti reka njyeyo ariko mu kujyayo hari ahandi hari centre za transit ubanza gucamo none mpita nandika ibaruwa nyine nuzuza ibipapuro bahita bambwira ati iminsi itandatu utegereza ivemo ubundi uhite wigendera icyo gihe iminsi itandatu yararangiye mpita ngira nte mpita ntega bisi njya i Buruseli nabwo hari centre banyoherejemo turutse Anvers oya icyo gihe nabaga aho bita haserite muri ya maison sociale haserite niho nabaga noneho mva haserite mpita njya i Buruseli muri petit chateau aho bita petit chateau barahazi ni ahantu nyine diaspora y'u Rwanda yubahwe kabisa ni ahantu habi nyine iyo uhareba inyuma ubona ari heza ariko mu imbere urumva yabo bahatuka cyane nyine abaye desihakiye aba afugan abantu donc uba hari igihe usanga umuntu nyine yara deprimi ariko utabizi yibera muri iyo nzu
nanje kuko nanje nigeze gufatwa na ka depression nuko nyine nakomezaga nihagararaho nkajya kajya numva ndi kuba wika ariko nkongera nkaga kubera ko iyo mezo iyo petition tunagiyemo nase mvuga ni ubu buzima ndimo ntabwo ari ubwanje ntabwo bumwiriye nkanje Christian ntabwo ari ubu buzima nahisemo aho petition tumwabagaho ubuhe buzima petition abantu babyumve petition tukuyanga abantu babyumve Nimuko, ariko agataho ngaho ibi Christian ari kuvuga ntabwo bivuze ko buri mu diaspora w'umunyarwanda uba hanze ari bwo buzima nyuzemo ntabwo ari cyo bivuze buri wese agira uko nyagasani yamugenye harabagize amahirwe harabagiye mu buryo buzwi harabagiyeyo nabo wenda bakidekarana nyagasani akabafasha bikagenda neza kubera n'ibihugu byiza biteye imbere kandi bitanga amafaranga menshi kubera ko diaspora nanone hari abantu benshi hano ifasha natwe yadufasha mu buryo bukomeye rero abantu bataza gutekereza yuko ari ukwataka ntabwo ariko bose babayeho ya kuko nkanje nyine nabyise buri muntu afite ngo tia de la chance buri muntu afite amahirwe ye ngiye wenda nahuraga nicaye nko mu gashambure nabaga ndi mu nkavase nta amahirwe mfite buri gihe najya ngiye nko kurya nta amahirwe mfite nkajya donc ukaba ufite aga plateau kariho udusane ukajya ese ubuzima tu nta mahirwe mfite imyaka 3 yari taraba 8 nyine noneho icyo gihe kugira ngo nkomeze kubayo nuko noneho ari byo ngiye kubabwira nagiye kuri ambasade baranyoberwa arako nari nkubajije ko muri petition buzima mwabaga petition okay murakoze petition ni handi ubyuka nka mu gitondo ubufite no nta gahunda ubufite reka mvuge gutyo nta gahunda nari mfite ubayo ngo ni nka mbonabuke donc mbonabuke burakeye ngiye gukora petit déjeuner muri refectoire ni leta yabyishyuraga ibyo ngibyo ya ni igihugu abirigi ni naho bakira neza abayimunzi ugeranyije mu France en Allemagne niho bakira neza impunzi noneho petit château rero urumva nuko baho gutyo petit déjeuner hagaruka nkaryama naryama igihe kinini saa sita bikagera hari n'igihe na saa sita nageraga nyine nkumva ntabwo nshaka ku bakajya baza bumarire waje ukajya kurya nkavuga ni wapi uzapfa nkavuga ni reka n'ubundi nta kundi ntuze kumbona hano nta buzima buhari donc ukagenda mu mbuga urabona hari nk'amatoilette yaho donc ni nayo yatumye mvuga ni yaba nyine babikoraga neza nyine ariko nibyo nifuzaga gusa baba bagira ngo wenda muhave muvemo ntabwo baba bashaka mantaroma ubanze unanirwe wumve yuko ubanze nyine donc toilette ugasanga imyanda nyine ntibabyogeje donc ukajya usohoka isahani ukayogereza muri ntuze muri za lavabo zo muri toilette donc ukarya wibaza ibintu igikombe kuko ibikombe byo barabibaha hanze mukinjira ugifite niwo muri ntuze muri gereza nyine fusheti yawe igikombe nyine ukinjira ukabana nacyo mu cyumba ikiringiti ibintu donc bifurumba byawe barabiguha nyine ukagenda ubifite nyine ya nuko noneho ubwo buzima nibwo nari nibwo bari banyohereje kuri ambasade nyine ngo nzajye kubaza uko nataha mba muri iyo petition nyine donc on a ma adresse yange yari ari kuri yo petition nyine Bruxelles noneho nibwo icyo gihe bamamatike yo kugenda kuri ambasade nuje amadosiye nyine byarangiye nta kindi kibura cyo ari ukujya kuri ambasade navuze nti ngomba gutaha i Kigali ngiye kuri ambasade rero urumva hari utuntu wuzuza nyine nawe uba wicaye kuri reception nyine ndangije nti ndashaka gutaha i Kigali ati uri muntu ki uri gati ki urashaka gutaha i Kigali gute ndabasobanura ni njyewe rwose mbabwije ukuri naraturutse rwose ibi bintu birandambiye byo kubaho gutya ubuzima ndashaka gutaha amarangamutima nyine biranamfata kabisa numva ubuzima buranze noneho bati se uri muntu ki ndavuga njye mfite n'irangamuntu rwose ariko pasiporo yo icyo gihe nari narayibuze aho hahandi muri ka kageto nabagamo cyagiye nari dekarara pasiporo
sinzi barimutse bagize aho barimuka passport barayimukana do ngera aho ndavuga ni passport nari ndayifite bati iri hehe nyine ndayifite ariko ntabwo wiri uzagenda ugarukwizanya kugira ngo tubone ko umunyarwanda aya mabese ntabwo mvuga ikinyarwanda woya ntabwo bihagije kuba ntabwo bihagije twereke ibya ngo isi ibi bintu byanditse mu gifaransa ngo ntabwo turi kubyumva agenda uzana ibyo mu gifaransa nuko ahubwo ndavuga nti ese uyu mudamu umbwiye gutya wenda wasanga koko gutabitemewe kuko iyo ugiye guperereza usanga abantu batanu ntabwo baza ngo bakubwiye ngo turatahe ahubwo wowe ubikora ku bwawe nyine ukitahira nyine ukitahira nta muntu uzi ibyawe noneho icyo gihe byaranze ntibyakunda arambwira ngo ugende uzagaruke ngo si uyu mwasista ni igiki ni umugore wawe ahubwo ni umwasista sosiyali ngo byo na gupitisha tusaho ni ngo si ubundi ubahe donc ndacanganyikirwa mpita ndabashimira ndireka ngende wenda nzagaruka kuko nyine iyo nta passport wari ufite ariko ni ryo kosa wakoze icyo gihe nta passport nari mfite wari washyize muri petit oya muri ka kageto kubera ko bimutse bimukanye ibi dosiye n'ibipapuro byose ndayibura noneho nibwo naje gukomeza nsubirayo njya gushaka nkajya mpura nshaka ni passport yanjye biki n'ibiki kuko ndabona hari Buruseli anytime nzataha tu n'ubundi ibyo bya petit chateau byaje kurangira ntatashye iyo birangiye rero udatashye barakubaza ngo urongera wideklare cyangwa dukomeze nono tukujyane muri ntuze muri centre nono iri ferme iri ferme nono ntabwo wongera gusohoka nta nubwo uhamagara yampaye centre iri ferme z'ubwo umuntu abaho ubuhebuzi abaho bahumuke nk'impunzi nk'umunyarwanda centre iri ferme iba kuri aeroport hari ukuntu bubaka centre ferme iruhande rwa aeroport ku buryo uyibamo uri butahe kandi utashye force retour force ira ntabwo ari nziza niyo mpamvu mbwira abantu nti wumva ushaka kwitahira wakwitahira ntibazagufate gutya ngo kuko biba bibi nyine ya police nawe urumva yamurabyumva none icyo gihe nibwo rero na igihe cyo kuba muri iyo centre muri iyo transit nyine cyarageze barambwira ngo igihe twaguhaye kirarangiye rero ushobora kongera ukideklara cyangwa ugahita utaha nyine tugakora retour force ndavuga nti yanda ndongera ni deklara ariko mbabeshya nahise nsohoka muri iyo centre nyine mfata agakapu kanjye ujye hari umuntu nahamagaye aribo nshimira nyine abantu baba hariya nk'umugabo bita Bjack niwe nahise mpamagara nti nta kuntu wancumbikira noneho arambwira ati Christian nta kibazo ushobora kuza ariko nyine ni hatari ndagenda mbayo nyine umunsi ariko iyo bukeye ugomba gushaka ahandi ujya gucumbika kuko ntabwo yagucumbikira ngo arenze icyumweru ntibibaho donc nabaye muri ubwo buzima nyine ngenda mpamagara abantu cumbika umunsi umwe kuko bafite nka copine we aza kumusura kandi na proprietaire nyir'inzu nawe uwo muntu sinanditse kuri iyo nzu ni nako maguru twabayeho nyine wabanye nawe nabanye nawe nawe amushimira cyane maguru yaramfashije cyane ibyo bya maguru byo ni byejo bundi nyine ni bya nyuma nibyo bya nyuma nyine vuga ni uyu muntu ubundi simubangamiye kubera icyo ari yewe usa ubuzima nibwo nahisemo kubangamira abantu ariko gusa habaho abantu bafasha kandi batitaye ngo umuntu ingaruka n'ibibazo akemera akagucumbikira kandi propriétaire amukomangira wenda avuga ati amafaranga y'inzu uwo muntu ucumbikiye aho ni umujura ntabwo ari umujura donc akitanga akishyira muri iyo ntuze kwemera gucumbikira nyine uwo muntu bita ngo ni umujura polisi iri buze ikamukubaza ukisobanura wenda mu nabwo urumva ururimi hariya bavuga igifarama iyo utakizi murabivanga noneho bagenda bati si ufite umusemuzi kuko hari n'inshuro nyinshi bakubaza ngo ufite umusemuzi kuko ibyo uri kuvuga ntabwo turi kubyumva nuko none uwo Bjack bugacya nshaka ahandi bukagira gute hari n'uwo ugucumbikira wahagera agahita avuga ngo
agahita avuga ati nakubeshyaga hari umuntu uje kunsura urumva kurara wapi hita ugenda none ugahita ufata agakapu ukagenda ukicara nko kuri gare nyine ukararaho donc ukibaza se ukicara nko ku ntebe yo kuri gare ukibaza none ukabona burije oya haba ari kuma ukabona burije umunsi umwe nigeze kurara kuri gare nyine na ariko iyo ni gare y'ahantu bita za turnout turnout icyo gihe nari mvuye muri repetition biri bube ngombwa ko iminsi igiye kundangirana yo muri camp de refugee biba ngombwa ko ngenda kajya ngo ya Christian waraye nabambiranye amasaha bampaye yarangiye icyo gihe ngiye nagiye ari nka saa cyenda za nimugoroba ndi bugere aho turnout ni nkuko nyine wagi cyangwa ubu ngera muri iyo gare niyo yabagamo bisi injyana muri iyo centre ngezeyo rero nsanga ya bisi injyana bari imwe yarangiye ndavuga ni bimbayeho kurara ndararahe naragiye nicara ahantu munsi ya hari ukuntu haba hari underground nicara ku tu escalier aho ngaho ya nicaraho mpita njya mu ishati nyine nari nambaye n'ishati isanzwe itari n'imbeho kandi icyo gihe hari imbeho nyikunjamo amaboko kwandi umuntu akuramo amaboko nyine none nicaraho abantu bakajya bahita nta n'ubu kwitayeho nyine ngo akubaze bite wenda nta n'uwo wavuga ngo ndavuga se njye kuri polisi kuko nabonaga polisi ya station polisi station hakurya hasi ni njya muri polisi barambaza kari murori ambaza ubite wa urihe wundi wo uruwahe donc be dossier ndende ndaje ni mfata icyemezo cyo kwigumiraho kuri eskariye uraraho numva inyoni ziravuze kandi hari saa cyenda za kumanywa ndakome no apana saa cyenda nahageze icyo gihe ari saa tanu za nijoro kubera rwa rugendo rwo kujya Cyangugu Kigali Cyangugu ukuntu ari kure nyine turi kumvikanisha distance noneho magira ari saa tanu bisi zarangiye nicaraho saa sita saa cyenda saa kumi n'imwe bisi ya mbere yaje saa kumi n'imwe n'igice nibwo ninjiyemo ariko nyine amaboko nyine yakonje ubuzima ari bubi donc ndibaza ibi bintu ngomba kubisezerera ya icyo gihe nibwo navuze nti reka ndindire gato hari ibintu badepozamo byo kwaka ntuze regularisation ukahaba noneho uri umuntu wa ntuze wemewe na komine ariko utari impunzi nabyo byaranze nyine kubera ko bisaba waka abantu ba adresse ugenda uhamagara umuntu yatakuzi ntabwo yaguha adresse ntiyayikwandikishaho kandi no kugira ngo ayikwandikisheho nuko komine ibanzika kumenya mu kukumenya rero nibwo baza kugusura kuri uwo muntu wakwemereye kujya kubayo kubaho nyine noneho wamubaho bakaza bakagusura bakareba batise arara hariya yiburusa uburuso n'ubwe ibintu nk'ibyo donc byose bimeze gutyo nuko noneho ibyo nabyo byaje kwanga nibwo na covid yaje kuzamo nyine wa umwaka wa 2020 nyine nabwo twari tuzi ko byandi ngo vision 2020 kuri jye nyine yahise donc byahise bicurama nari nzi ko kuri iyo komine bazanyakira wenda bagahita bampa kubaho ngaho kuko ari n'ahantu nageze muri 2017 byo bita metamorphose ntigeze mbabwira hari ubuzima nabagamo muri icyo gihe muri iyo kuruse nakoraga i Buruseli bumva matabi inzoga hari n'abatirike bageze aho bakajya bamfata za kaci nyine ariko kubw'Imana nyine nkabigobotora ariko kirazira burya kuba agresifu burya barakagufata ugatuza njye baramfataga nkatuza nyine n'abajura ntabwo ari ukuvuga ngo nakoze iki ni abajura urumva wababona ufite telefone cyangwa ufite ubufaranga
abanywa rumogi za kokaine nyine bakaza bati kokaine duhereze kokaine yese ari kokaine mu nyine akakuniga nyine nicyo giye baranize mita ntekereza nti donc on pili Bruxelles mu byukuri ntabwo navuze nyine ubuzima bwose bwose kuko byatwara iyo myaka ni mu ncamake donc utuntu iyo metamorphose rero utaza kwisimba iyo metamorphose rero uko naje guhindura kwari kugira ngo byibuze mbwire n'abantu buryo ushobora gukora ibintu atari uko ubikoze kubgwa ukabikora kubera isi ahantu tujyana ukabikora none ndanjije ndavuga nti ngiye nagiye mu rusengero kubera naracurangaga curanga mu maigrize agiye atandukanye ndavuga nti bira byintu by'ibisope n'ibikina ahantu bizangeze reka ndi gucuranga muri eglise wenda hari byazakemuka nazitwarana neza wenda uko nari meze mpinduke byaramfashije kuko icyo gihe nabayeho da nabayeho kuko hari abapasiteri bamwe bagiye bancumbikira bakamfata bati reka tugufashe isi ukeneye amafaranga ugiye Bruxelles ucurange donc ukora imirimo yawe neza ariko nyine unaducurangire donc aho ngaho nitwaye neza ku buryo nanjye nshima uko nshima icyemezo nafashe cyo guhinduka cya metamorphose nubwo Imana itakubonekera cyangwa roho mutagatifu nkuko babivuga ariko icyemezo iyo wagifashe hari igihe kikubera cyiza icyo cyemezo cyo guhinduka cya metamorphose ni icyigisho nari narahawe n'umupasiteri umwe wigishije muri eglise nacurangagamo icyo gihe ninyweraga inzoga ninywera itabi nijya abantu bakajya babase uranuka itabi ibintu nk'ibyo aza kwigisha ngo metamorphose donc gukora hari demi-tour wari gutya ariko ugahita ukora demi-tour ukabitera umugongo ukongera ukitekereza uzi gufata nka dread yawe yari imaze gukura imyaka itanu dread igira funga shinyo urumvura uri bomarire nk'uko bavugaga noneho ngazikata dread ugafata sizo ukayikata ndavuga ni ibi bintu bimbayeho ariko ntakundi ifuke nyikata inzoga amaherena nkabikuramo byose noneho niba ari ya myenda nambaraga aho na ipantaro aho nayigezaga ifuke nyizamura aho gatoya inkweti biki donc imyambarire byose nini terere byose ndabiri ndiyuburuye rero mbona birariye biriya abantu bakajya babati ibintu nk'ibyo Kristiya nyine yagarutse urumva ya nkajya ntanga nyine ngenda ntanga ibyigisho ama kuri iyo metamorphose nyine donc ubuzima nabayemo hari nubwo nta kuvugira kuri kamera nka gutya ari ibintu biba bibi biteye isoni biteye n'ubwoba donc Kristiya mureba aha donc yavuye ahabi yavuye ahabi ahindutse icyaremwe gishya niko niko bavuga icyaremwe gishya noneho ni ukuzi nko kubona nk'ibintu nabonye nka kuriya kubona ba bakobwa bambaye nko uko bavutse nko mu birahure ukababona bwa mbere uhita ubona ari nka ni kuzimu ariko hakaba na paradizo donc birakuvanga mu mutwe byakuvanga na bwa buzima noneho no gutekereza mu Rwanda bwa buzima wavuti se nta byangombwa ngira ubonye ibintu aho ngaho biteye ubwoba kandi ukumva nabwo ryarahara kururirayo nta mafaranga ufite donc muri kubyumva ukuntu iraha rya gisore none iryo raha rya gisore ugeraho metamorphose ugakora demi-tour cya bintu ukabitera umugongo nibwo abari bazi ko uba muri ibyo babona none ugarutse urundi bati wow nanjye nabwo nareba nkavuga ni wa mugani hari ikintu cyahindutse bitewe n'ubuzima nshaka kubamo reka nyoboke inzira ni nziza ndangije rero nibwo nakomeje muri abo pasiteri nyine nitwara uko neza hari urumva ndagenda niberaho neza ntuje ariko agatima kagatera ngo bibuke ko nta byangombwa ugira bibuke ko uri mu gihugu kitari ikiwanyu bibuke ko inzira iriya nzira ni nk'uko waba uvuga ngo jari ngiye kuri jari ariko ukabona jari iri kure ntuzigera uhagera
ugahita uhagara nibwo rero ejo bundi nyine covid yaje itibido bya byose nibyo nari ntegereje ugiye none muri covid wabaga hehe covid nabaga ku mu pasteur umwe wari warampaye icumbi w'umunyarwanda oya w'umurundi umurundi ndamushimira cyane yaramfashije yamwe yambereye umubyeyi aho atarari yamwe nuko rero covid yaje ariho ndi none ya komine nari narasabye imbyangombwa nayo baranyirukana bambwa ngo ntabwo bikunze nkajya mbona polisi bari kugendagenda aho avuga ni ninjye baje gufata nubwo wenda tabarije ariko nabo bani ninjye baje gufata ngo niho bagaho mu bwoba eh nabagaho mu bwoba ndi bwa bwoba bukurenga none ugashiduka wabimenyereye kuko nta kintu kikwanditse hano ngo nta byangombwa ugira gusa ugenda nyine uri confident nyine ariko mutima cyangwa ame yawe nge nabayeho ndinda ko ame yanjye yakwangirika my soul cyangwa ruho ruho yanjye yo ntabwo yigeze yangirika kuko nubwo nabaye muri ibyo bintu narindaga ni nkaho warinda umubiri donc hari ukuntu nabonaga bagwa mu makanari bakazamuka impfu polisi irwa mu mankete nyine nge nkabibona cyangwa nkabona bajombanye ibyuma nge nkabibona nkavuga ni ese nzarangire kuriya kuko iyo nakora icyo kintu cya metamorphose niko nari kuzarangira ari byo nyine naje gufatirana ndikunda burya tujye twikunda rimwe na rimwe kandi unakunde n'umuryango wawe kuko iyo ubaye kure y'umuryango hari abantu baba bagukunda ukabima uburenganzira bwo kuba wakundwa njyewe ni nkaho nimye abantu bamwe uburenganzira bwo kuba bankunda bamfite hafi mba ndabatereranye biriya ni ukwishuka ntabwo uba urakura ngo umenye ngo icyerekezo cyanjye ni iki ubwo buzima rero nibwo aho ngaho komini maze kunyangira nibwo navuze ni ngiye kongera neseye nanone kuko bwa mbere byaranze 2016 ngiye kongera neseye en 2020 donc après 4 ans ngiye kongera neseye gutaha bya byose bizakunda ubwo wabaga ku mupasiteri w'umurundi nabaga ku mupasiteri ubwo uhita utekereza ngo nta muntu nzabibwira kuko nimbivuga yanyangiriza ya pasiporo nari narayibonye bari barampamagaye bambwira ko bayibonye ndavuga ni okay ndayifite pasiporo yanjye nta kibazo yarangiye yararangiye kera yarangiye muri nuze yarangiye muri amezi atatu no yarangiye ande midiseti ngira ngo kandi yarangiye mu mezi atatu ariko pasiporo yarangira 2017 noneho ubwo mba nkoze iki nshatse kuri google ama location y'aho hantu bita ngo retour volontaire niho nashatse ndahashaka ndamfata igare mba ndagiye donc abari aho nyine abo bapasiteri ntabwo bamenye ibyo ndimo kuko nabo kubabwira ntabwo bari kubyumva bari kugira ngo wenda ndasaze mbikora ku ibanga ryanjye nyine ya ndangije mbibwira umwe muri bo kuko buri uzagira umuntu umwe muri bo ubwira kugira ngo wenda nihagira ikizaba azakuvuganira cyangwa azatange ubusobanuro nuko mba nshatse iyo ruturu bambwira ngo i Buruseli biki n'ibiki nibwo nahise meze nkurikirana iyo ruturu volontaire kuko aho mu cyaro ho ntabwo bihaba cyane i Buruseli rero niho byabaga cyane ruturu volontaire ukwezi niko namaze none kwinjira aho hantu urabasuhuza nyine urumva mu gifaransa nyine ukababwira ko ushaka gutaha nabo ntibabyumva donc biragoye kumva umuntu amaze iyo myaka yose haratashye imyaka umunani ariko birakunda birashoboka iyo ufite igihugu cyawe kikuri ku mutima urataha byanga byakunda njyewe numvaga ko igihe kizagera nkataha icyo gihe rero byarabaye biranakunda nshimira icyo gihe kuri ambasade banyakiriye neza njyana na pasiporo
kuko uwo mwasista nyine ukora muri iyo rutu volontaire muri iyo gishe nyine i Bruxelles ambwira ati Christian tugwaye ibyumweru bibiri ugende ubitekerezeho ambwira ni ngiyewe ndashaka gutaha gutekereza naratekereje bihagije kuba hano nta hantu wihishahisha wa ucumbika utabu n'icumbi ukaryama mu muhanda ukicara mu gatente ne naraguza akantu kagatanda nyine bafungura nyine tumwe tw'abantuze tw'abakera rugendo kuryo mvuga nti igihe nikigera nzangura ndaburaho ndara nkagendana nyine nkagendana gatanda gakunje nkagendana gatanda gakunjwe nkajya ngafasha aho ngaho nyine aho aho cumbitse nyine uwo kayaga niwe nyine nageze aho ndavuga ni okay nzagucumbigira igihe kirekire okay nta kibazo ngashyira aho ngaho tubana na maguru nyine acumbikira ariko we yakoraga mu bashinwa nyine yabivuzeho yabivuzeho nyine hagira na mane ni job nyine njya koza amasahani nyine amasahani nka 400 nabwo naravuze koza amasahani 400 ku munsi akazi yarakampaye nyine ndamushimira cyane kubera ko icyo gihe iminsi yariyongereye mbonye udufaranga uraho nyine muri restaurant bo marire travaille donc urakora ukagira umugongo ugacika nyine wakwicara ahaguruka guhembaga ngahe ko numva ari ubucakara none bampaye yari senkani ama 50 euro nakoze iminsi ine bampa des none bampaye desa nyine urumva icyo gihe ukomeza ubaho nyine umva maguru we yari permanent aho ngaho ngiye urumva ndu wibiraka ariko nahise mvuga ni ah ni hatari kuko biravunanye kuntu abashinwa bakoresha nyine etageri yuzuye gutya bakayizana yuzuye amasafuriya maki byose ibisahani nyine ariko koresha imashini nyine batiwoza ndayoza nyine ukajya kuryama nka saa tanu z'ijoro uri mu byuke saa tanu ukabyuka wumva wa munaniro ukirimo donc ugenda batioza ugenda ushyira muri wa munaniro donc iminsi ine uhita wumva ukoze nk'umwaka nuko nabyongeraho ntabwo nabivuyemo kuko wenda naniwe nuko nyine iyo minsi ine kuko hariya twabaga twifuza ko byibuze baduhamagara ngo baduhe ngo muze mukore ariko ntabwo baguhamagara bafite urwikekwe na polisi irahitiza ese mu baradekaraye bano bakoze donc abantu bibeshya ko bagira hari bakabona akazi ntabwo bibaho kuko banze ushake ibyantuze ibya ibipapuro numara kubona ibipapuro uze kuko hanjye nzi gutwara imodoka muri livrezo rwose hari ukuntu na mfite livrezo nyine nge mfite permis nakoze mu turivrezo dukeya dushoboka bajyaga bampa ibiraka ariko kugwikiraka nabwo bagukeka ngo uyu muntu polisi nimuhagarika cyangwa amavarisi utwaye barabona ko uri umujura bityo bagukorere nka transit iri force nyine bakusubize aho waturutse kandi urumva iyo usubiye waturutse kuri force buri gusebya igihugu kandi reba kugisebya ni nkaho uba ufite agatashe gato none ikizinga ese icyo kizinga wagerageje ntigikomeze ngo kibe kinini kigarukire hahandi cyangwa kinasibangane nge nibyo nakoze kuko gukomeza gutyo tashe yanjye narayigabanyije rero hahandi bari baguhaye akazi k'iminsi ine ubona utuyero 200 mbona utuyero 200 wari muri cya gihe cyo kwitegura gutaha ya nari mbifite ndi kwitegura nayo mayero 200 nyine uhita ukubita mu gasanduku nari narakoze akantu kagakese none akantu bagura nyine gafite umuntu uzi umwenge ugenda ushyiramo ku buryo nageze aho ayo mafaranga mbona ageze niba ari ku 200 200 by'amayero kandi warakagendanaga oya ntabwo ukagendana kabaga ahantu nyine ukubise kacu kaga iyi kaba iyo bari guhita bakajyana nyine urumva nari kuba mpombye iyi noneho ako kantu hari icyo kamariye kubera ko iyo bagiye no iyo ugiye no gutaha bigize biri mu buryo buri ofisiyeri we witahishije wowe wisabiye rutu volontaire kubera ubuzima ububayemo
hari icyo bagufasha wenda nko gutangira ubuzima bisaba bwihangane nyine nono kubera ubuzima warabayemo ntabwo ari bwuje kubamo Kigali ngere igihe cyarageze ngeze kuri ambasade baranyakira rwose ndabashima cyane banyakiriye neza nta bintu birebire nta bintu byinshi urumva ndagenda baranganiriza banangira n'inama bati rwose aho kugira ngo ube wandavurire hano pasiporo turabibona ya warangiye yego ariko ya ariko aho kugira ngo wandavurire hano fuke witahira usubira iwanyu Kigali yo guteza igihugu cyawe imbere igihe cyarageze rero nyine mbabonye naziye kuri rese pase ba ifoto byose n'ambasade yawe rese ni ambasade ya mayi rese pase kuko pasiporo nari mfite ya diplomatique nyine ba ma rese pase niyo nagendeyeho ngera i Kanombe mu kuri yowe uguriye itike oya ba bantu bo muri retour volontaire ka kagishe ya magishe baragufasha bahita bavugana n'abantu bo muri OIM Organisation Internationale pour la Migration bavugana nabo bati dufite umuntu reka mbyite nk'umukiriya bo babonye umukiriya dufite un client kubera ko iyo babonye umuntu ntabwo bamwita umwa aja n'uri gukora umwaja rero kuko abatani bake abata muri Afurika ni bake muri ibi bihugu byacu ariko abenshi bo muri za Iraq Afghanistan bo baritahira kuko icyo gihe nahuye n'abantu ubura n'ubasaza bari kurira aho ngaho kuri izo gishe nyine barizwa n'uko wenda hari ukuntu agira emotion donc igihe kirageze bakumva bageze muri ako kazi ukagezemo wumva nyine watashye iyo bakwakiri hari abo ngiye nabonaga nkavuga ni barira donc n'urugwiro gukunda igihugu burya ya nuko nawe arambwira ati rero byarangiye Christian byemeye babaza gukorera itike bazagira byose naho kuba bazagufasha bagufasha ntabwo bagufasha do azedi bagufasha ko ya minsi mike nk'ingahe ubundi bindi nyine nibyo nyine nuko bangurira itike barampamagara kuri telefone WhatsApp nyine twandikirana twakomeje nyine en contact nyine nuko bankorera ibyo procedure byamaze ukwezi ubwo mbaho kwa Kayaga nyine Kayaga atazi ibyo ndimo ahubwo nyuma naje ndavuga nti nditahiye tu bimubwira ari uko nyine byarangiye nyine mfite igikapu nyine ndi kugira nuko barabinkorera kuri ambasade mba ndaje saa 8 n'igice nibwo nuriye indege z'amanywa indege ni bwo bwa mbere nari ngiye mu ndege nyine ihita igenda direct amasaha 8 nari ngeze i Kanombe nagezeho saa 4 n'igice za nijoro hari muri covid nyine urumva ni teste PCR teste barayinkoreshereje nayo kuyikoreshereza nabyo byabaye indi procedure kubera ko nta muganga wanjye nari mfite kuko nabaga mu muhanda nyine nigendera ntaho nanditse mu gihugu kubona umuganga n'umwaja wo muri iyo roturu wo muri iyo gishe do roturu wanyishingiye amu muganga we aba ari we ugira unkorera ibyo ko bampaye bahita baguha n'ifishi nyine yuko wakoze iyo teste nyine barayinkorera byose bishyura 48 amayero noneho mba ndamanutse nyine ndaza ariko nyine nkumva ndi soulage nyine akabaraga karagarutse nyuma y'imyaka 8 ndatashye ngiye kubonana n'abanjye nari narasize muri famiye se nibura mwaravuganaga hagati aho ngo muri cya gihe imyaka 8 wamaze muri uwo muhanda iyo nabonaga twaguraga amayinite hari ukuntu WhatsApp hari bamwe batagira WhatsApp narahamagaraga rimwe na rimwe ariko kubera ko biba bihenze ntabwo ari buri gihe twarahamagaraga tukavugana gake gashoboka mu buzima bubi cyangwa ukababwira ko buriya iyo ubwiye abantu kuko nanone hagiye umuntu uri hano mu gihugu disa aba yumva umuntu wagiye hanze afite amafaranga amaze y'imyaka 8 amaze y'imyaka 5 ashobora kunyohereza akajana cyangwa aka 50 mfite ikibazo mu gihugu
wavuganaga nabo ukababwira wenda live frimo wigeze ubabwiza ukuri cyangwa waracecetse nge nababwije ukuri nicyo cyanandukuye kirokora nabanje kubera ko kugira umutima uhagaze ntabwo ngenje mbikunda bamwe mu bumuryango nababwiza kuri nkababwira nti hano ndi kwishayisha nakigenda ati se wakwigarukiye ni buretse ndacyagerageza no kugira ngo mare iyo myaka yose nahoraga nishyizemo ikizere ndacyagerageza naho sinkamenye ko bageraho bakajugunya nanjye none nkagira nkavuga nti ubwo bajugunye bashyize muri nuze tiruwari kananjye nifatira icyemezo donc na izo mbliye donc barakwibagirwa ku buryo ni hatari bari hatari Christian yageze Kigali ubu ngo bamaze igihe kingana gute naje 2020 nyine muri mu kwa karindwi juillet le 17 ubu hamaze almost umwaka n'igice umwaka n'igice kwa karindwi ubwo izaba ari washatse umugore ubu ngo ubaho ubuhe buzima ukora iki kugira ngo abantu bumve yasiragwa Christian yanyuzemo ntago yabaye umugabo w'imbwa yagerageje nibura kugera mu Rwanda yirwanaho agerageza gufunda imitwe ahashoboka hose akoresha kaka experience yanyuzemo iburayi rwose yaragerageje ashinga urugo ubu ngubu nibura haraho ava harahajya bitandukanye na kwa kunirwa ku muhanda yirukanga kwipana na police mu burayi ubu ngubu nibura haraho hari cyerekeza afite n'ubwenda bitarakunda bimeze gute Christian ukuntu rero ibintu bimeze ubuzima bw'ikigali nyine nkingera ikigali urumva hano umaze imyaka 8 utaba nageze ikigali mbona complete mahara hindutse mitamba lost mbaye lost ariko nihagararaho nihagazeho urumva ugenda ubaza abafuti bawe se bigenda bite bimeze bite ko mbona ibiciro ku isoko amazu bimeze bite ko mbona ubuzima hano hari hatari kuko nahise mbona ko uko iburuseli baba bagenda bameze bagenda na hano niko baba bagenda ntabwo hamwe basigara inyuma no ye nageze hano nyine mpita mbona mba perdi je me suis perdu y'ubuzima bwa hano kugezana n'ubu ntabwo urinjira muri systeme ntabwo ndajyamo neza Kigali umaze imyaka 10 utakandagira byo ewa ntabwo ndajyamo neza mbabwije ukuri hari igihe umuntu aba yariska nko kuba wenda yabwirirwa ukuntu kandi wenda ari nk'umumizisien cyangwa ufite iyo permis cyit imagine ukabwirirwa aho gato kandi ufite permis de conduire none ukibaza ngo ubuzima ni uku nguku hano muri Kigali hameze bika bintera ubwoba ariko nkavuga nti ndi mu Rwanda n'umufasha burya ababyeyi ababyeyi burya umugore umugore ni strong of woman strength of woman aragukavaringa nyine aho ugiye uba wiki nyine akakuzamura ati wicika intege cyangwa ubuzima buzakomeza ubuzima ariko mbabwije ukuri nk'ubundi gushakisha akazi ariko wapi byaranze wumva se wakora ibiki Christian kugira ngo wenda twumve ushaka gusanga hari undi muntu wanyuze muri struggle nk'iyo wenda we mu buzima nyagasana akamufasha agafatisha uburayi akabona akazi akabona icyo akora akagira n'utuntu akore n'ahangaha akavuga ati okay uyu muntu reka nange igihe icyo mufasha nibura gitoya urya pana gusabiriza kuvuga uti ngiye mfite ubushobozi mfite imbaraga mfite permis mfite ubumenyi ubu n'ubu nabyo kiba ari ikintu gikomeye ngewe mbere na mbere nize amashanyarazi electricité muri eto muhima hari hari shike noneho diplôme ndayifite nakoze na stage ya à peu près 6 mois muri Ewasa ikitwa Ewasa hari Rwamagana naho abaye Rwamagana amezi 6 arindwi gutyo urumva muri linye nakozemo ama cash power nda nkayatira gukora za dépannage byose nkabikora muri amapirone ya nta kintu nakoze ariko nyine ngarutse
nasanze nyine amazi atari atari yayandi ama connection nari mfite perdu byose umuntu uje kubwira uti se urya na urya kubati Christian guse ko byahindutse byabaye mu cyongereza wakoze mu gifaransa noneho akaza nka kandi karusho kubuna twari modoka ngiye nakoza akazi nko muri livrezo nyina hi Buruseli urumva nabyo ni ibintu bya na nubu biracyamfasha harutura kangenda mbona noneho n'ikindi kirushijeho je suis un artiste musicien donc mon musicien ndacuranga mvuza ingoma percussion carone byose ariko nyine nabwo urumva hazamo iyo décalage iyo myaka wabaye iyo ntabwo baba kuzi donc ugiraho warataka ukagaruka ugasanga ubu hari arama bande naraje nsanga hari bande nyinshi zikomeye cyane kandi rwa symphony naravuye hano hari abatwirukanka wenda ngo tubahe lift ngo tugire dute none wakubuka ukuntu wacurangiraga nka ba The Ben ba Medi ba Brice Melody ba Makanyaga none ukibaza se buryo wa mugani nari umugabo ntabwo ihabwa intebe gusa n'ubuzima ishuri ubuzima burahinduka ntabwo kuba wari umeze gutya ukomeza umeze hari igihe uhinduka twakagombye nyine kubyakira gusa kubyakira bisaba abantu umutima ukomeye nanone bisaba entourage yenkeneye abantu nyine entourage urumva hariya kuhabaga ndi nyakamwe iyo habaye uri nyakamwe nge hari ikintu cyanshimije kugira hano nkasanga hari abantu bankumbuye nge nari nzi ko wenda banyibagiwe ariko uzi gusanga hari abantu wimye ko bagukunda donc abantu bagukunda ariko ugasanga ngo ndagiye baba niyo bagukunda ukigendera ubababaje hari umuntu umwe wambwiye ngo wikwikunda Christian umuntu ndamushimira wikwikunda donc kuba uri hano uri kwikunda hari abavandimwe hari inshuti bakubuze none byakubitanira n'izo strago n'ibiki byose none ukavuga uti ese imyaka yanjye 50 imeze ite ndi Buruseli hano je dois former ma famille donc ma propre famille donc nkabyara nkagira urugo nkagira umuryango nkagira inshingano nanjye vuga nti voilà umubyeyi kuko hari biteye ubwoba burya kubuhagaze umeze gutya ukakomeza uri gutyo nta nicyo abantu ngira ngo wenda baba bata badatekerezaho neza Kristo yababwiye ko buryo umuntu wabaye burayi nubwo wenda yanyuze muri strago hari utuntu twinshi yakora ndaza kuba contact number ye kugira ngo umuntu ufite icyo afite yumva yamufasha kumuha akazi by'umwihariko kugira ngo umuryango we mwamaze kugira umugisha wo kwibaruka dufite umwana w'umukobwa w'amezi ane ako nyine ni inshingano zikomeye ariko humura ushobora kuzagira chance ukabona umuntu uguha akazi nicyo kintu nakwifuriza kugira ngo nanone ka gahinda wanyuzemo burayi gashire niba urugire occupation nubwo y'amafaranga make ariko ikaba ari peyoma ihoraho nta mafaranga make abaho nabyo ni byiza kuko urumva rya wageze bakaguha amaho mu arindwi 50 arindwi mu cyumweru twacurangiraga 35 25 yose nkira gutya hari abantu dutekereza yuko ushobora kujya i Burayi ukideklara ukamara imyaka 8 utarabona ibyangombwa abo babitekereza hari umuntu utekereza yuko okay uko byagenda kose ningenda nkagumayo niba byanga mu kwezi kwa mbere umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi wa munani wa cyenda wa cumi nzabona ibyangombwa uko byagenda kose bazagira impuhwe hari igihe ngo bikigera ngo uko byagenda kose ngo oya ntabwo ibyo bibaho ibyo baribeshya cyane kuko nanjye nibyo natekerezaga ngo buriya hari ukuntu muri Amerika ngo Obama ngo agahita atanga ibyangombwa ngo miliyoni nk'icumi z'aba sampapi mu Burayi ntabwo iyo sisitemu ibayo ntikorayo donc ushaka ibyangombwa uce mu zindi nzira hari inzira zo gushyingirwa hari inzira nyinshi zibaho ariko njye izo zose narazigerageje yanshobokeye niyo kwigarukira ariko ibyo bindi byo gutegereza ngo bazagira ngo hari ngo runaka ngo kigera ngo umuntu ngo akagumi Burayi mpaka bikagera igihe bikemera kuko hari abantu nzi njyewe ndabazi
bakiriyo babyina no mwitorero babandi nyine baba barasigaye muri za 2022 bakiriyo bamaze imyaka 15 irenga abaho yiye 20 abaho nabya ngombwa gira ndabazi bibera za Bruseli hari nabo nzi ba falsifia impapuro akabakora agakora akagira akigiye bamufati nyine bagira amahirwe nibabafata kuko umuzungu arakubwa ngo defante un mensonge donc nyuma cyawe kidefande iyo rero bashije kubaho gutyo muri ubwo bucakura ngiye wenda kubaho mu bucakura yego nta utabishobora buri muntu agira ubucakura akagira na kandi gapolitika mugango we niba gufata cyangwa burya nabwo kugira amakenga ni byiza kuko hariye waba ufite kugatashe byandi nakubwiraga none bagufata igitashe kigaye ubuzima bugahita bukurangirana wenda aki harabonzi bagendera kuri ibyo bibiri falsifier bishyurirwa za mituere indamunite sociale biri yaba bari muri ntuze babonye n'ubwene gihugu ariko biri falsifier none ngiye nkavuga nti bisaba amafaranga ubu hari ukuntu batanga 30,000 euro cyangwa 25 biterwa ukabona ibyangombwa rwose akuze nk'ayo mu mafaranga nubundi ntangana ni projet wakora maga projet wakora uyabonye wa nta uyabonye wahita wigarukira akuze wayabona gute nyine utagira ibyangombwa ko bisaba gukora uzigama kuko hari nta muntu uzigama bose ni amakredi aha ni hatari Christian reka tugane ku musozo umunsi utazibagirwa mu myaka yawe 8 wamaze ku muhandi burayi nuwe umunsi nazibagirwa umunsi Christian tazibagirwa imyaka 8 navuga ngo yo kubaho muri ubwo buzererezi cyangwa ushakisha danga byerera ngewe sinigeze ndara hanze bitewe na hari gihe muri genocide yakorewe abatutsi byarabaye ariko nyuma yaho ubuzima bugenda neza ariko icyo gihe kintu ntakwibagirwa cyarumaritse ni ukuntu nisanze nicaye muri esikariye ndi umuntu wagakwiye kuba ari mu nzu ari kumwe n'umuryango njye nahise ntekereza ubusimba nibereye kimisagara imbeho noneho imbeho hariya nita umutekereza burya njya mbyumva ngo imbeho niyo yatumye bari abantu ngo batere imbere niko njya nubavu imbeho yatumye nicara ndategeza se ubusimba ndi kimisagara ibintu ndimo ni ibiki witekerezaho icyo gihe byarandumaritse bwagiye gucya nta donc numva bwagiye gucya mvuga nti kubiri kose nzitahira nyine nta kundi ne byarangiye utashye reka dusoze ikibazo cya nyuma mubaza Christian contact number turaza kuyandika ku kiganiro kugira ngo bize koroha ikibazo cya nyuma ni irihe somo rikomeye wigiye mu buzima bwawe bw'iburayi avuga ngo wataye igihe kuko nawe wagiye bigaruka kenshi tunataye igihe nageze kigeni nsanga narabaye perdi naratakaye na ndi hanze ya societe nubwo nyirimo umuvuduko iterambere ririho ntabwo ariwo ndiho kubera yuko nasubiye inyuma cyane ni irihe somo rikomeye wigiye iburayi mu gihe wamaze isomo rikomeye hari ibintu napingaga kubana n'abantu neza hari ibintu numvaga ngo ngo ndishoboye ariko nageze hariya nsanga ibintu byo kuvuga ngo ndishoboye nk'ubu ngubu iyo mba ntari discipline reka mbivuge gutyo kuko njye nzi neza ko hari igice kimwe muri njye kitwara neza iyo ibyo byose ntaba mbifite kumenya kwitwara donc sociabilité iyo ntuze sociabilité nituma tuba nge mbona ariyo ituma tumeze nk'ubu tumeze uko tumeze ikintu gituma tugenda donc kubana neza n'abantu iryo somo mbere numvaga ko nyine umuntu korera ibihumbi nka 200 korera ibihumbi nka faranga umva ndi ingoma zanjye ariko
ageza aho ngavuga ni gutira ingoma no gusociability bakazimpa bakazintiza kugera imyaka na nta muntu nge donc undi kubana aggressif donc umva sociabilité no kububana nabo mutagirana makimbirane ngiye kugezana n'ubu nta muntu nari nagirana makimbirane ngo bivyo ngo kwa kundi ngo ngo ube wakwipanga nka gutya umugaragariza gutya ibyo bintu nibimbamo ngo mugiye ku Rwanda oya icyo kintu rero ni isomo rikomeye hari iburayi kuko aba yurebyo aba ni igihugu kibamo ubwoko butandukanye abantu badahuje imico bagahura noneho ziguhura n'umuntu w'umwafugane mukaganira urumva iyo ni ya sociabilité iryo somo guhura n'umunyamahanga ukabona murahuje mucana amarenga iyo ni isomo rikomeye ngiye nahuye nari yego reka dushimire Christian dushimire buri muntu by'umwihariko umudiaspora agize icyo akora kugira ngo Kristo ubuzima bwe butaza kuhangirikira butaza gusigara iburayi byarashobokaga iyo kayaga kureka cyangwa abubango wa mugabo wavuze wa gucumbikira ushimira n'abandi batandukanye abadiaspora kabisa hari henshi numva babaha amanota usibye ko umuntu yivukira ngo byumvikane ko ari wenda nabanze kugucumbikira cyangwa se na n'abataragukoreye neza ariko nawe ubyihanganire nabo ngo ntibari borohewe gusimbwa ibituma nshimira abadiaspora harushaho kubatekereza pe iyo mbona twakoze campaign runaka yo gufasha umuntu nkabona aribo ba mbere bahagurutse bituma rushaho kubatekereza iyo numvise histoire nk'izi ngizi usibye yuko buri muntu atariyo nzira yanyuzemo ariko kuri Christian yashobora kuba nyuma y'imyaka 8 yabona ibyangombwa akagumayo ariko ubuzima bwa nyuma yaho akongera agatekereza ku bantu bo mu Rwanda nkuko wagiye ubivuga uti barambwiraga ngo ntiwikunde tekereza ku muryango wawe wa muryango nyarwanda muri rusange cyangwa se na famiye yawe mu yamaraso Christian ndagushimiye rero cyane kandi nyagasana azagufashe bigende neza uzagaruka hano duha testimony ko ufite umuntu waguhaye akazi ufite ibintu urimo ufite uburyo urimo aratangira ubuzima bundi bushya bizaba ari byiza cyane n'icyo umuntu yakwifuriza umunyarwanda niba hari n'uwabonye ikiganiro wenda akaba kiri hanze mu buzima bubi ashaka uburyo yisosiyaliza n'abandi bamufashe kugaruka cyangwa se bamufashe kujya muri ambasade aho kugurayi wagerageza ukaza nibyo sibyo ko ari amahitamo y'umuntu ntabwo bikwiye kuba force bikwiye kuba biri volontaire ngo ayo mahitamo ari uwo ari amahitamo byose biba kubera Imana Kristo yakoze cyane kandi bonne chance namwe murakoze cyane amen yeah.